Ndashaka ko wakira Yesu nk'umwami n'umukiza aya masaha. Haleluya. Guhera ubu ngubu kugeza ryari? Kugeza iteka ryose. Ukareka inzoga. Mbega urukundo binana yacu. Ntabwo uracyasinze. Narakijijwe. Njya kugusengera. Ngansengera. Ngiye kukubwira amagambo yasubiremo. Yego. Vuga ngo Mwami Yesu. Mwami Yesu. Nemeye ko. Nemeye ko. Ntazongera kubura. Ntazongera kubura. Ndetse inzoga. Ndetse inzoga. Primus sinzongera kuyinywa. Sinzongera kuyinywa Primus. Mitsingi sinzongera kuyinywa. Sinyana nigeze nka kurandeshera. Ntawe wigeze unywa kandi nanyweye. Urimo uratura, urimo uraburana. Okay, dukomeze. Kanyanga ndayiretse guhera uyu munsi. Merci. Uzi ko kanyanga itemewe mu Rwanda. Urandeshera nta kanyanga nigeze nywa rwose ku izina ry'Imana nta nigeze nywa. Ntabwo ndimo ndakwatuza, ntabwo ndimo ndagushinja ibyo wakoze. Uri kundeshyera, vuga ibintu biri ukuri. Biri ukuri. Uvuga uti ntabwo nzongera kunywa ji cyangwa amazi. Ibyo ngibyo byo ntabyo navuga. Twakomeje murangura mu mwuka we. Okay, komeza.